Nimugire amahoro bana b'Imana, mwabarirana ubutitsa nk'uko Imana yemeje kutubabarira kuri uyu munsi wo kuwa kabiri w'icyumweru cya gatatu cy'igisibo tariki 9/2021. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli, umutwe wa 3 murongo 25 n'umurongo 34 kugeza kwa 43. Azariya amaze kujugunywa mu itanura yarahagaze abumbura umunwa rwagati mu ndimi z'umuriro asenga agira ati: Nyagasani, gira izina ryawe reke guhora udutererana kandi ntuvuguruze isezerano ryawe. Witwambura ubuntu bwawe, ugira urukundo wakunze Aburahamu inshuti yawe, Izaki umugaragu wawe, na Yakobo intungane yawe, ari wasezeranye kuzaha umuryango munini ungana n'inyenyeri zo mu kirere cyangwa umusenyi wo ku nkombe y'inyanja. Nyagasani, dore mu mahanga yose twahindutse ubusa, dore turasuzugurwa n'isi yose kubera ibyaha byacu. Ubu ntitukigira umutware, umuhanuzi cyangwa watuyobora, nta bitambo bitwikwa cyangwa ibindi bitambo, nta maturo cyangwa se ububani, nta n'ahantu hatunganye twaguturira ibitambo kugira ngo turonke imbabazi zawe. Ariko nibura Nyagasani, unyurwe n'umutima ubabaye kandi wicishije bugufi nk'ibitambo bitwikwa bya za rugeyo n'ibimasa, ibihumbi n'ibihumbagiza by'abana b'intama b'imishishe. Ibyo nibibe uyu munsi igitambo cyacu imbere yawe, maze kigushimishe, tubone kugukurikira byuzuye, kuko abakwiringira batazakorwa n'ikimwaro. Twiyemeje uyu munsi kukugarukira n'umutima wacu wose, kukubaha no gushakashaka uruhanga rwawe. Tuvane mu kimwaro, utwite ukurikije impuhwe zawe n'ubuntu bwawe bw'igisagirane. Dukirisha ibikorwa byawe by'agatangaza Nyagasani, maze uheshe izina ryawe ikuzo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 25. Uhoraho, ibuka ineza yawe n'urukundo rwawe. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu Yezu Kristu uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 18 murongo 21 kugeza kwa 35. Muri icyo gihe Petero yegera Yezu aramubaza ati: Nyagasani, uwo tuva indimwe nacumuraho nzamubarire kangahe? Nzageza ku nshuro ndwi? Yezu aramusubiza ati: sinkubwiye kugeza kuri 7, ahubwo kuri 77. Nuko rero ingoma y'ijuru imeze nk'umwami washatse ko abagaragu be bamumurikira ibintu bye. Atangiye kumurikisha, bamuzanira umwe wari umurimo amatare n'ibihumbi 10. Uwo muntu abuze icyo yishyura, shebuja ategeka ko bamugura, we n'umugore n'abana be n'ibyo byose, bityo akaba yishyuye umwenda we. Nuko umugaragu arapfukama arunama avuga ati: nyorohera, nzakwishyura byose. Shebuja agize impuhwe aramurekura kandi amurekera uwo mwenda we. Uwo mugaragu akivaho ahura n'umwe muri bagenzi be wari umurimo umwenda w'amadenari 100, amufata mu muhogo aramuniga ati: ishyura ibyo ndimo byose. Nuko mugenzi we amupfukama imbere aramwinginga ati: nyorohera, nzakwishyura. Ariko ntiyabyemera, ahubwo aragenda amuroha mu nzu y'imbohe kugeza igihe yishyuriye umwenda we. Bagenzi be babibonye birabarakaza cyane, niko kujya kubwira shebuja ibyabaye byose. Nuko shebuja aramutumiza aramubwira ati: wa mugaragu mubi we, nakurekeye umwenda wawe wose kuko unyinginze. Wowe se ntiwagombaga kugira mugenzi wawe impuhwe nk'uko nazikugiriye? Shebuja ararakara amugabiza abamubabaza kugeza igihe yishyuriye umwenda we wose. Nk'uko uko Data wo mu ijuru azabagirira nimutababarira bagenzi banyu mubikuye ku mutima. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Kristo naganze mu mitima yacu. Ingingo remezo y'amasomo y'uyu munsi iragira iti: mubabarire bagenzi banyu amakosa yabo. Ni ugutanga imbabazi, gusaba imbabazi no gutarihisha abandi. Imbabazi ihamagara urukundo, n'urukundo ruhamagara imbabazi. Kandi hari abantu nta mbabazi, hanuka uruntu, naho hari ubumuntu hahumura ubuntu bw'Imana. La miséricorde divine, imbabazi z'Imana. Mu isomo rya mbere kumvise Abayisiraheli mu gihe bari bajyanywe bunyago i Babiloni, bari batatanye, nta muhanuzi, nta muyobozi, ntaho bagira basengera Imana ngo bayiture ibitambo byo guhongerera ibyaha. Bari mu gahinda gakomeye n'ishavu. None umuhanuzi Danieli ari gutakambira Uhoraho ngo abatabare kuko bageze ahaga. Ati: tuvane mu kimwaro, utwiteho ukurikije impuhwe zawe n'ubuntu bwawe bw'igisagirane. Amen. Utwumve Nyagasani, utube hafi Nyagasani. Umuririmbyi wa Zaburi ati: Uhoraho, ibuka ineza n'urukundo byawe. Ntiduhema gutakambira Imana mu bihe by'amagorwa, uburwayi, ubukene n'inzara. Twasumbirijwe kandi Imana ikageraho ikadutabara koko. Iyo tumaze gukira sinakubwira, turi mu madamararo, tuvuye mu byago, turi mu byishimo, hari ubwo duhita twibagirwa iyo neza Imana yatugiriye, ndetse bigatuviramo gukandagira bagenzi bacu, tukihenura,
tukibagiza twebwe aho Imana yadukuye, imbabazi Imana iherutse kutugirira mu minsi ya vuba. Nibwo Yezu yasabye Petero mu ivanjiri ya none kugira ubutwari bwo kubabarira inshuro zitabarika nk'uko natwe Imana itubabarira. Ntijya iba ari inshuro twayigomeye. Nyagasani, uramutse witaye ku byaha byacu, ninde warokoka? Ndetse ukigana uyu mugaragu wababariwe na shebuja, ariko agahita afata mugenzi we mu ishyingu ngo amwishyure. Ye baba we, muvandimwe, kora uyu mwitozo ukurura ifoto y'aya matare n'ibihumbi 10 ari iruhande rw'amadenari 100. Yewe ni nk'agashishi imbere y'intare. Mu gihe cya Yezu bavuga ko itarenta ryari nk'iwe ry'agaciro rya zahabu rigapima ibiro 64. Biki itarenta imwe yari ifite agaciro k'imibyizi 6,000. Mbese urugero nk'umuhinzi wakorera amafaranga 1,000 y'amanyarwanda ku munsi, ubikubye rero byahinduka miliyoni 6. Ngaho komeza urutonde, hari n'abakorera 10,000 ku munsi, hari n'abakorera 100,000 ku munsi, n'andi menshi arenzeho. Babyeyi, murumva urwo rufaranga uburyo rwari rutubutse. Naho idenari imwe cyari igihembo cy'umukozi ku munsi. Ushatse wagereranya n'idolari imwe. Ngaho gereranya amadolari 6,000 imbere y'amadolari 100. Waguhitishamo wahitamo angahe? 6 cyangwa 100? Umunyabwenge wati nahitamo 6 bityo nkaba nsezereye ku bukene. None se muvandimwe, zibaye none inkoni ugomba gukubitwa kubera amakosa wakoze, wahitamo inkoni 6,000 kubitwa cyangwa wahitamo 100? Umwana ati 6 ni urupfu, naba napfuye. Rero nahitamo gukubitwa 100. Ndabizi papa aruhava mu gukubita, yagera ku 10 nkamusaba imbabazi ko ntazasubira, ubundi agahita mbabarira, ndamwizera. Bavandimwe, tugarutse kuri izi mbabazi Yezu asaba Petero gutanga, ati sinkubwiye kugeza kuri 7 ahubwo kuri 77. Amen. Muvyeyi, wowe umuntu ahora guhemukira ntugeraho ukarambirwa ukamwinuba. Aha, uyu mubare 7 c'est symbolique, urashushanya. Ntabwo ari ukubara rimwe kugeza kuri 7 nk'uko rura igena ibiciro, ahubwo 7 ni umubare w'igihebureyi zayin, bivuga kurwana urugamba mpaka utsinze. Perfection, ubutungane, ni ukwabare kugeza ku butungane, kandi umuntu yemera neza ko yatsinze ageze mu ijuru. Rero imbabazi iyo uzitanze ni nko kujyana umuntu mu ijuru, nawe ukajya ariko. None rero mubyeyi, niba imbabazi ari ukujya mu ijuru no kujyana y'abandi, imbabazi zawe zagushyitsa he? Utibereye zageza abandi mu ijuru? Naho uyu mubare 77 mu isezerano rya kera wari umubare mubi, nombre de vengeance, kwihorera, nk'uko tubisanga mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 4 murongo 23 na 24. Bati Lameki abwira abagore be ati nishe umugabo nkomerekeje, nica n'umwana nsaritse. Ubwo Kayini yahoreye 7, Lameki we azahorerwa 77. Ye baba we, babyeyi, muranyumvira umubare wo kwihorera 77. Yezu mu isezerano rishya arakoresha uyu mubare akawuhinduramo imbabazi. Ni bya bintu by'uko Imana yandika ibigororotse ku mirongo igoramye. Yezu hamwe n'uyu mubare mushya agaturarikira kugira imbabazi zitagira umupaka, zitabarika, zitagerwa ku mashyi, zidapimwa, nyinshi cyane. Gutya Yezu ahinduye ikibi mu cyiza, kuganjisha inabi neza. Nirwo rugamba rwa buri munsi ku mukristo, kutihorera, kubabarira buri kanya ugendeye ku mbabazi z'Imana, ugendeye ku rugero rw'Imana. Nicyo gipimo cyizewe. Uyu mugani ushushanya ibyaha byinshi dukorera Imana, ibyinshi rwihishwa ikajya reka tubabarira, ariko icyaha kimwe cyagaragaye ku muvandimwe tugahita tumufata mu ishyingu ngo ni ruharwa, tukamusebya, tukamutaranga, tukamuharabika. Bagenzi bacu tukabakoza isoni, tukabafungisha yewe ngo nibaturihe ibyacu. Mbese nk'umugaragu shebuja abarira byinshi, we nabicyo bikamugora kuyibabarira. Akenshi tugahora ducungacunga bagenzi bacu ngo tubafatire mu makosa, mu cyuho. Muvandimwe, kwirirwa utumwanya wawe ubarura amakosa y'abandi. Muvandimwe, ntukamere nka rupfakunda ugenda asenga ngo icyamuha akagira akana kamwoneshereza ikigori kimwe, ubundi ahita arihisha iwabo amadolari 50 ngo ikigori kimwe. Urumva watije mugenzi wa gitenge gishaje kimukikiraho mu nzira, n'ubugome bwishura muri hishura mubwira uti uzandiha 2 kandi bishyashya. Ye baba we, nakugurije indaje ishonje, urandiha ibase y'amandazi aho bigeze. Ye baba we, wa mugabo wagurije umukobwa amafaranga akamuhomberaho, undi yabimubwira ati uranyishyura turyamane bihuriremo. Bavandimwe, birababaje, abantu benshi bariha imibiri yabo bicuruza, basambana ngo bari gutanga ruswa ku mibiri yabo. Birababaje. Bavandimwe, uyu munsi Yezu aratubuza kurihisha. Ubu se koko Imana iramutse kurihisha ibyo wagukoreye byose, ibyo wayihombeje byose, wakwishyura iki? Wahungira he? Aho ntibakuboha. Ntukamere nk'aho umukobwa ntibazirikana
wigeze kubyarira iwabo akitabaza mugenzi we ngo amubabarire amuherekeze kwa muganga amutwaze umwana bajye kumukingiza kuko arembye cyane. Nuko bageze mu nzira kubera ko umwana yari yavukanye uburwayi, umwana apfira mu biganza by'umutwaye. Nibazirikana ati umwana wanjye ukamundiha rero. Undi ati ko atari njye se umwishe namukura he koko. Nibazirikana ati nawe ushaka kugutera inda mpaka umpa umwana wanjye ntacyo mbwira. Babyeyi, nguwo uwasaziye mu ngeso z'ubusambanyi amera nka Ntibazirikana, akumva ko uburyo bworoshye bwo kwishyura ari ugusambana ngo bamutere inda. Ese wowe muvandimwe wishyura iki iyo ideni ry'abandi rikugonze? Wishyuza iki iyo ugurije umuvandimwe kwishyura bikamunanira? Aho nukomeza kungikanya ibyaha umushora mu ngeso mbi z'urukozasoni. Birababaje, hari abantu benshi biyishyura bicuruza. Ntimuzi se ko imibiri yacu ari ingoro ya Roho Mutagatifu? Mukristo, nta bantu ufite ku rutonde uri gushaka kurihisha muri iyi minsi? Bakristo bavandimwe, twese turimo umwenda w'urukundo, kubohora abandi, gusaba no gutanga imbabazi, kandi tworoherane. Iki gisibo no kwibaza nti abo nahemukiye nabasabye imbabazi, abampemukiye nabahaye imbabazi, zimeze zite? Za nyirarureshwa intica ntikize? Ese izo mbabazi ntanga cyangwa nsaba zangeza mu ijuru ngubu Imana impamagaye nonaha ko ntazi umunsi n'igihe? Ese uwo mbabarira mubabarira nkaho nahita mwohereza mu ijuru Imana ibishatse, wa mubare 7 ubutungane ijuru? Ese nta bantu naba naranze guha imbabazi ngo nuko batabanje kuza kumfukamira ngo banture za ruswa? Yitwaza yamvugo ngo nta giti kigurukira inyoni. Muvandimwe, reka nkubwire, nugendera ku gipimo cy'imbabazi z'abantu ntushobora kubabarira bikwiye, kuko akenshi imbabazi z'abantu zibamwe imibare, inyungu, calcul. Naho iz'Imana zo c'est gratuit, ubuntu, gratuitement sans rien payer. Ndasoreza ku mpanuro ya Paulo ku mbabazi za buri munsi no kutihorera buri munsi. Abanyaroma 12:21 ati ntukareke inabi kuganza, ahubwo inabi uyiganjishe neza. Amen. Buri munsi imbabazi, buri munsi imbabazi, buri munsi imbabazi. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.